icyarimwe. Boyfriend aratekanye. Yatekana ate kandi yirwa yumvise comment. Sandera kawire. Garanti ubwo amani. Ni wange ntango bari ku mama woro mu gihe birirwa bashimangira rwose turifuza. Umwe ntungu ubu murazanye. Bumva kuri kwacu. Natwayo ndi. Murebana guhanagura. Ngo basore binzo yamaze guteba. Bira bintu shabye areka ngwize ukuri. Uzabitekerezo kangahe kuko ofete sinzi impamvu abantu batekereza ko basore b'inzobe baba bari ani serious somehow. Ase wa muganire ka tuvugisha kuri. Ubundi ubu iyo nza kugutereta mbere ya boyfriend wawe wari kunyemera. Nena uzi ikibazo batasigaye z'ubwenge. Ibyo abizi gute? Abiza. Ba bantu mufitanye ibanga. Abiza ate ko ngendebera filime mu nzu twinyenze reka cyane mu bwe. N'abantu bavuga bari. Reka mbivuge. Ari musuye mu rugo. Twagiye twa tugiye mu cyumba. Ari musuye mu rugo. Senga buriya barushe gukora ikintu cyumba cyaje mu cyumba. Eh, avuze ko ansanze mu cyumba. Nyine igisubizo wiye. Cyane nakinjiyemo. Urumva? Ndagusuje kandi nkwifurije ibihe byiza dukurikije ku Isimbi TV nizere yuko umeze fresh kandi urimo uragira ibihe byiza aho uri hose ku isi mu bice bitandukanye nizere yuko muri amahoro twebwe twicaye kuri Galaxy Hotel ahantu hejuru cyane gutya mu Kiyovu ndi kumwe na Jessica. Umeze neza Jessica? Umeze neza cyane. Bari batekereje ko ndi wowe ndi kumwe nawe wenyine. Bahati umeze neza? Abantu fresh sana da cyewe twaga Jean Baptiste ariko warahinduye. Oya neza kandi nitwa Jean Baptiste n'ubundi hari amazina yo kwiranga muntu cyangwa ayo tuyita amazina yo muri dokima amazina yo mu mapuro akaba n'andi mazina yitwa Makacha. Jean Baptiste n'iri mu madokima Makacha n'iryo muri filime Bahati n'iryo mu muziki so buri kintu cyo gifite amazina yo ndangamuntu wanditseho habiyambire Jean Baptiste Jesse kubyakiriye gwe buri giye ushaka kumuserereza mita mpamagara ngo habiyambe. Habi ya mbere katukoresha biya mbere mu kigani. Nese ko yo sala yanje. Habi ya mbere ko izina ryanje niswe na ni wacu. Niko. Eh? Aka babyeye bakira bitaga nabe. Oya kandi habi ya mbere ni nziza. Haba ya mbere katuri nono se twumva. Haba ya haba ho ya mbere. Kandi ya mbere ni Imana. Urumva tari ryiza cyane se? Eh Imana ihora. Wo ka mwana wayo. Ka mwana w'Imana. Akabanyarwanda bakira amazina yose bagarimo Imana. Habi Imana, hari Imana, habi ya mbere. Rya Jessica. Jessica, amazina yanditse ku ndanga mu muntu nayaye. Mutesi Solange. Ubwo ni sosa. Cyane. Nta Mutesi. Oya. Nta bya mbere. Nta Solange na Jean Baptiste. Solange ahubwo na Jean Baptiste. Ni amazina muri generation imwe. Urumva ko nayabakecuru n'abasaza. Ha ariko ka Jessica ni sawa kaise ka gukavaringa ariko rasoranje ntacyo twaye. Eh soranje ni izina ryiza ndanarikunda kuko ni na impamvu mari proud yo kurivuga. Eh cyane. Usengera uteranira hehe? Muri Eperi. Muri Eperi. Ubwo iryo zina ryo wabatijwe soranje? Yego. Uzi icyo bisobanura? Umudahigwa. Umudahigwa. Yego. Kandi uri umudahigwa. Cyane. Ndi kumwe na Makacha na Jessica umwe ni umugabo undi ni umugore turaza kubisobanura. Muri mbaya bakina umwe ari umugore. Ngari umugore ndari umugabo ariko no hanze abantu bazi yuko ariko bimeze siko bimeze ba niko bazi ariko siko kuri kuri turaza kukumenya. Bahati afite indi project agiye gukora bafite bagiye gukora casting barimo barahamagarira abantu kuza kugaragaza impano bafite muri sinema ariko hariho cash kugira ngo umuntu yandikisha ntago ari ubuntu. Bahati biteye gute? Already duhereye ku kintu cya cash byahindutse ubu twabigize ubuntu kubera ko ofete twa twashizeho amafaranga kubera ko turi mu bihe bya COVID-19 bishobora bigoye gukontrola abantu benshi cyane bari ahantu hamwe tukavuga toki dukeneye abantu baza ari bakeya tukabasha kubakontrola cyane cyane ko twagumaga gukora casting umunsi umwe bitewe n'ubushobozi twari dufite turavuga toki reka dushyire amafaranga haziyandikisha abantu bake tuzabasha kumanajinga ariko twaganiriye na federation twagira kugana na federation ya cinema batubwira uburyo kitwakoranamo numva ngo kufatanye bwacu nabo hari ukuntu turi bukoranemo ku buryo dushobora gukora casting imisi 3 cyangwa 4 so batavuga ati rero reka dukore open casting tugiye tuyigira free ubu ni ubuntu abantu bari kwiyandikisha bisanzwe kuko twabivuze n'ubuntu pe ibyo by'amafaranga nibongeye kugira ubwoba ariko hari abambere bo yari waramaze kuyatera mbere ya oya ntabwo yarya ahubwo abari biyandikishije kuko kwandika twabitangiye ku wa mbere abari biyandikishije ubutuvuga bari gusubizwa amafaranga yabo bari gusubizwa kandi hari yandikishije abantu batari bakiyandikishije
ndashaka yanjye. Mufite liste? Ubwo niba afite fakture arayizana bamusubiza amafaranga. Liste irahari kuko warahamagaraga ukajya kuri office ugatanga imyirondoro yawe bakaguha fakture. Noneho ubu niko turi guhamagara runaka runaka akira. Ariko nubwo turi kubasubiza amafaranga yabo ubwo already numva barangije kwiyandikisha bagomba gukompeta nk'abandi. Okay. Rero kugira mfatireho nange n'amakuru yuzuye icyarimwe bijyanire rimwe. Nuvuga ngo casting twarangije twatangiye kwandikisha kuwa mbere tuzarangiza kuwa gatandatu. Ofisi yacu iri ku Gisozi hari kuri Kacha Empire niho iri mu gacinjiro. Mu gacinjiro kwa Gisozi. Hanyuma turi gushaka casting mu byiciro byinshi bitandukanye. Hari abakinnyi. Ubwo abakinnyi aba igitsina gore igitsina gabo. Hari abanditsi ba filime. Hari naho ndi butinde cyane kubanditseho ntago bazakompeta nk'abakinnyi kuko bazatuzanira script banditse. Bazizane ubabyaza umusaruro twebwe tuzirebe script ebyiri za mbere ebyiri za mbere tuzafata kukubaza nyuma ntawe ya script ebyiri za mbere tuzafata tuzahita tuzavugana nyirubwite hari kuzigura cyangwa se kugirana amasezerano nawe akaba ari ukomeza kujya yandika iyo filime kuko zizakorwa kandi nabo bisaba ngo kuko dusiga dukora iby'amaseri nabwo bisaba ngo yandike filime ndende ngo ngo ama episode 100 nubwo twandikira ka episode kamwe muri script cyangwa se aga shot muvika iminota 5 tugasoma tuza iyo script iba yoroshye kuba yi develop so bibaye byiza rero nyuma yuko izatsinze twashifashe ebyiri za mbere babandi batsinze twajya n'amasezerano nabo ahoraho yo kujya bajya bahora bandika iyo filime bajya bahora bandika iyo filime ariko nanone bitabaye uko babishaka twebwe twavuga okay none ino filime ugiye kwiduha yatsinze turaguhaya amafaranga kuko hari abantu benshi bakeneye bafite amafilime ariko babuze ukuntu akorwa hanyuma tugiye mu cyiciro cy'abakinnyi ni casting isanzwe ahubwo hari ikindi cyiciro cy'aba editor dukeneye abandi ba editor babiri bazaza bunganira umu editor wacu dusanzwe dukorana muri mbaya ariko bo bakaza bagiye gukora za izindi n'ubundi ebyiri kuko urumva amatereyo zo zirahari nta kibazo bakaza baje kujya bakora izo ngizo ebyiri umwe agafata imwe undi agafata indi dukeneye umu director uzaza yunganira amakace kuko niba njyewe na directing mbaya biragoye umwanya ushobora kumbana ikibazo kujya ku directing izo filime zindi nazo ariko nyine director dushobora kunganirana nk'ubwira toke hariya wowe nanjye nka supervisor wiwe kimwe nuko ashobora kuza ndenze ubushobozi akananyunganira no muri mbaye urumva dukena aba director babiri aba editor babiri n'abanditsi babiri so rero abakinnyi bangahe abakinnyi bo ntabwo ndi buvuga umubare ko bizaterwa n'abazaza cyane cyane ko izo script arizo zizaduha abakinnyi dukeneye kuko ubundi abakinnyi bamenyera muri script niyo menya ngo ino filime irimo aba character naba ariko tuzagerageza gucastinga ku buryo nivuze abo tuzabona dukeneye hashobora no kuza abantu ijana tukabura n'umuntu n'umwe birashoboka cyane kimwe nuko baza ari ijana bose ukabona ni abahanga so rero byose bivana no muri casting gusa dukeneye abakinnyi kuko hari n'abo dushaka muri mbaya kongeramo dukeneye abakinnyi benshi cyane nibyo ngibyo muri mbaya habagamo umugabo witwa Kamaro Jessica mwaramwirukanye yazize yazize kudakurikiza amabwiriza ya kampani yasuzuguraga muri rusange Kamaro yarirukanwe yakuye muri projet yarahagaritswe niko nabyita ubu ngubu ntango tukiri kumwe kubera ko hari ibyo atuzuzaga kandi kampani musaba nwango buri kampani yose igira principles zigenderaho kandi mbere yuko mufata iyo myanzuro cyangwa se rules and conditions zimugenderaho nuko mwamwice nka team akaba rimwe mu setting ibyo bintu rero nyuma yo kubisettinga iyo mutabikurikije mu masezerano mwamwaragiranye ubwo zangamba zirimo muri contract mwamufite zitangira gukurikizwa ubwo byanze bikunze na Kamaro hari ibyo tujuje kugira ngo ahagarike ko nari nzi ko ari umujama mwiza Bahati Kamaro yitwaye nabi bigeze ngo kuburyo yapfa muri filime nk'iriya Kamaro ni umukozi cy'ubundi muri mari. N'ubusanzwe ni umujama mwiza na Kamaro nta kibazo kiwe. Ariko nyine hari ibintu babirenze sinzi uko nabivuga niba ari ibintu babirenze imitekerereze ya muntu. Ariko sindi buvuge ngo yakoze iki. Kuko urumva ntacyo rero. Oya. Oya kirahari. Yabyukuri Kamaro twaratangiranye. Kamaro yari umukinnyi mwiza. Yewe natwe kwatangiranye projet turabizi ukuntu struggles twanyuranyemo yari umwana mwiza pe
ariko bidakuyeho yuko nwanga abantu none se bose mwatangiranye mu ishuri ugira ngo niko murangizanye harimo nabasi bavamo bagasibira abandi cyane rwose nwango rero no mu buyobozi bwa leta ntuje ubona ngo minister runaka yahagaritswe none se mu byukuri ugira ngo nuko abari umuntu mubi abari mwiza ariko burano ko ari bina abatari kuzuza neza nkuko yemeye uko azabikora bikaba ngombwa kahagarara kugira ngo ikirayi kimwe kitazaguma mu mufuka w'ibirayi kikaboza ibindi bigahitamo rero kugenda gutyo. Bahati, ufite casting mu kanya turaza kuyigara kuko hari ikibazo reka sinyikubaza none ahangaha sibyo nyikubaza nyuma sibyo nta kibazo reka noneho ninjire kuri mbaya na proje zawe muri rusange na proje zanyu kuko mwese ni ibyanyu ntabwo ari by'umuntu umwe ngiye kureba nimero ugiye gutubaha nimero ntawizi mu mutwe niya Jessica kuko benshi n'ubundi benshi baragushaka itangira iyawe Jessica wapi nageneye kasi kujya muri casting ya proje ahubwo abankunda bose bazaze kubera njyewe bahamagara ino nimero iyawe no ahubwo iyo bagomba guhamagara mbo ni nimero ya kampani bari guhamagara hari abantu bashinzwe kuyitaba bakana barangira kuri ofisi byose bakabaha n'andi makuru twe tutatanze ni 07/08/5847/76 kanyisubiremo 07/08/5847/76 iyo nimero rero ukwihamagara nk'uko nabivuze ofisi kuri ofisi n'ari kukwitaba mu gacinjiro ka Gisozi bakakurangira kuri ofisi kuri kaca Empire ukajyayo bakakwandika noneho sasa rero abaziyandikisha ariko dufite umubare limite tutagomba kurenza abasha no kuvuga kuko biragoye ni benshi cyane cyangwa ni bake cyane ku byo ufite bino bintu bya casting hari ukuntu haza abantu nk'ubu ngubu haje nk'abantu igihumbi n'urugero kuko abantu bashaka gukina filimi barenze igihumbi n'ibihumbi wambwira ukuntu uri bukore casting ushakamo abantu 20 gute none ubwo bizaba ubwo byafata ukwezi hari umubare limite twihaye twebwe utagomba kurenga ntago mwawuvuga ya ntago twawuvuga nugera cyane ko ari n'ubuntu ubwo icyo navuga umuhanga wo kwiyandikisha ni yiruke yandikisha mbere ya kuko tuzarangiza kwa gatandatu birashoboka ariko bishobora kugera uyu munsi twabonye umubare tugafunga bakabona itangaza ati casting yarangiye babandi rero turaba twanditse turaba dufite amadresse yabo nibo turi bubwire umunsi wa casting wa nyawo so urumva ubwo noneho ikindi nuko turi kwandika guhera saa mbiri za mu gitondo kugera saa kumi z'umugoroba ubwo twashyizeho kujyana n'abantu bavuye mu kazi bashaka kujya kwiyandikisha baciyeyo nta kibazo ndikumva amakuru ari ngombwa kujyanye no kwiyandikisha ntakintu nimero turaza no kwiyandika ku kiganiro kugira ngo bize kumera fresh Jessica muri mbaye ninde wakwinjijemo njye ni kamaro twamenyanye mbere none muramwirukanye none se kuba twaratangiranye cyangwa se twari tuziranye akaba ari nawe umbwira ati hari proje imeze gutya waza ibyo byakuraho yuko yakoze amakosa nyine kampani yose igaterana bakamwirukana ntabwo nta bushobozi njye nari mfite ntabwo kamaro yirukanywe n'abamembazi bose hamwe ntabwo kamaro yirukanywe na Bahati ntabwo kamaro yirukanywe na Jessica ntabwo kamaro yirukanywe na Jack ni twese hamwe muri rusange niba habaye inama inshuro ya mbere inshuro ya kabiri inshuro ya gatatu biga ku kibazo cy'umuntu kane ntabwo nubwo waba uri perezida runaka bagutera kude tukavaho cyane rwose ninde ubwo ni kamaro wakuze cyane goko cyane ubwo ntujye umukumbura muri filime turanavugana nyine ntujye umukumbura muri mbaye ntabwo wareka kumukumbura kamaro njya mukumbura bimbaho Bahati wamumenye bwa mbere ryari bwa mbere umumenye njye namumenyeye mu ndirimbo mbona indirimbo ziwe kunuza ku amavideo nyine atandukanye niyihe warebye bwa mbere ya Just Family ubuse ndabyo ariko harimo nyorohereza hari indirimbo bagira yitwa nyorohereza narayikundaga Just Family tuzayikumbura kabisa ariko byagenze gute Just Family mu karahanyuze birarangiye ubu ni ibihuha nk'amagrupu yose yo mu Rwanda nyine zagendeye ese mupfiki ni ibihe ntekereza ko ari ibihe musabe urabona umuziki twagiye tuzamo turi abana turi abanyeshuri tutazi ng'ibintu tukabizamo tubikunze tugize amahirwe tubona ni ibintu biri kudutunga ariko hari urwego bigeraho wowe ubwawe ugashaka gufata nuza yawe nuza ubuzima bwawe vi prefer yawe udafite aho ihuriye n'abana niba mwarakuranye so rero ntekereza ko ari ugukura ibihe biraza bigwa ese pisi ko yasi bavukana urumva kandi bahuje amaraso ni ibintu za
nta group neje bundi one direction neje bundi naho bwawe byagize gute nibyo so rero hari giye kigera nyine abantu je pense que simbyifuza ariko niko ntekereza ko n'uyu munsi n'icanye na Jessica turi gukorana ushaka kwisanga ejo cyangwa ejo bundi Jessica afite company avuga ati noneho nanjye afite projet yanjye ndimo nakora icyo gihe nabwo nabwo nzamugize nabwo nzamwangira ko ajya gukora ibyo bintu ariko twatangiranye mbaye so rero iyo umuntu akura mu kintu ari izindi nuza nshingano runaka agira uzasanga noneho ni ari ngo groupe umwaba afitize undi agafitize ubure sagatanya kwihugiraho cyakintu kibahuza mugatangira kukibagirwa nge nuko mbitekereza okay Bahati ejo narebye ikiganiro wagiranye na Yago nyarwaya narebye comments sinzi niba reje umwakiriye cyangwa ryari ntago mbiza ariko narebye nasomye comments nkunda comment section cyane kubera yo kumenyera mukuri nawe ndaza gusoma comments bari bukuvugaho Jessica ndaza kukubwira ikintu nanone bakuvuzaho nawe ariko wazisomye uzo kwa Yago iyi nazisomye ndaje umbwire none Bahati abantu barimo kwibaza impamvu wambara amaherena n'uri umuntu w'umugabo kandi wanahemukiye mama we ariko by'umwihariko kuba wambara amaherena n'uri umugabo ngo ndimo ndashingira kuri comments azi mereye ku cyama mama wenda nshimishijwe nuko mukanye nandi kuvugana kuri telefone wumva ntago numvise yago no kune kwa kandi ahubwo ntangajwe n'ukuntu byihakanye kuki bihakanye so rero ku cyamaherena nacyo nekereza ko nta muntu n'umwe ufite uburenganzira ku mubiri wanjye ni ngiyewe ngenyine ufite uburenganzira kandi kindi ntabwo ari nge wa mbere mu Rwanda sinange wa nyuma sinange ngenyine umuntu nkuko nambaye isaha hari abantu badakunda amasaha nkuko nambaye agakomo you know wambaye amagnet ushobora kuburwaya amaso cyangwa se ari imirimbo so niko nakwambaye amaherena sibyo so rero imirimbo bari nete koko ndi Jessica se njaye ni umurimbo izi ni drips ariko genda rwaye urarwaye ariko nta kimenyetso na kimwe kingaragaza ko urwaye ese utuvuga ko amaherena umuntu aba yarwaye oya navuga ko umurimbo twafasha amaherena mu rwego rw'umurimbo n'amaherena ni imirimbo dusobanurire ku maherena gusa amaherena nta kirenze kuba ari umurimbo gihari nuko mbikunda kandi umva nacyo bintwaye kuba naryambara ndi na feri yabyo ni umurimbo nkuko nambaye isaha cyangwa se kanagakoma nta kindi ubwo rero natoboye nyiri n'umwana bofete natoboye mu Kigali mu rugo aba sister banjye bari gutobora na mama ari uri kubatobora mbura n'ibintu nanjye ndateka gutya ngo twi natoboye gutyo gusa mu Kigali nyine mbona mama wanjye nacyo bimutwaye ni nawe wanoboye ariyo watangiye umuziki ufite amaherena ya na muri football ngiye mbere kwanza mu musina cyangwa umupira nakinye muri deuxième division muri Esperance naho nari noboye nakina ku mupira cyane kwishuraho nigaga muri seconde even no muri université nari noboye ariko nabwo nakunda kwambara nda mara nubwo nari noboye ariko nabwo nambaraga amaherena so rero aho nagire mu muziki nibwo ubundi umuntu wansubije ku maherena ni mu direct afite name Les Campos Nemwe skapos twa turi muri shoot y'indimo bitahama ejo bundi jasome kora comeback kuko jasome ya kera nago namburaga amaherena ariko nari noboye nemwe yasambwa ati mana uratoboye ukaba abundi nemwe yasanye challenge muri showbiz ikomeye ambwaga ati ni gute utoboye ukaba utambara amaherena abazanye igipool ahita akubitamo ndebye mbona swag zirahindutse mbona ziriyongera mbona bya bintu ni fresh njimbere ya kamera gutya bita byongera bikagurutya kandi nanjye umva kuko nanjye nagira igipfunwe mbere byo kubona nambaye amaherena ariko naje gusanga ni yari abahanzi ntese umuhanzi udafite iherena ubundi ni ubu ngubu ntese masamba afite iherena reka uriya ni umuntu muri jendi ni umupapa ntuteganya kuzaba muri jendi urwo rwego ni rugeramo nanjye nyine ntabwo ari muri generation imwe na masamba ntabwo ni muri generation imwe na masamba tukire kuri ako kantu ariko mbaye mutumye nyivaho kandi nashaka reka mpere kuri mbaye Jessica hari uburyo abantu wowe na Bahati wowe na Makaca bavuga hanze ya sinema babavuga ngo iki kuko nshobora kubikubaza abantu bagatekereza ko ngiye wikwiriye kujya hirya no hino ni ukuvuga ibintu by'urukundo ngo Jessica na Bahati ngo barakundana ngo ibyo bakina ngo ni nako mbura byanze bikunze no mu buzima busanzwe bameze kandi ngi icyo kintu ubwo ndashaka kugikuraho cyavaho gitese mukinana kandi ariko bimeze dukinana muri filime nta kibazo bira nta kibazo bira byo ngomba kubikora bira byo rwose kubikora ndi fiel yabyo ni nazo nshingano zanjye nkina ibyo nandikiwe ariko se nyuma ya filime kuki bashaka kunyumvisha yuko ngiye na Bahati dukundana nuwango abantu bashaka gufata ibyifuzo hari ibimenyetso babona nk'ubu ndakubwiza ukuri na interview nkesha tudushobora gukorana nanjye nawe nabyo bishobora kuba ikibazo mu bafana mu kuki bakorana kandi muri commentaire uri bubona no ikibazo
abantu nta nubwo banakomantinga bashimangira ko dukunda ahubwo bakomantinga bavuga yuko ibyo tuvuga ari ibinyoma ngo none se ngo ni gute ngo mukorana ngo interview muri kumwe naco kikaba ikibazo ngo uvyo nibyemeza yuko ngo mukunda naro mu buzima busanzwe kamone bati nako byigeze biza kumva Jessica kuko si mubi na gatoyi bo honese ngiye ngo nakwivuga Jessica ni mukobwa byigeze biza ngo uvuga uti sabe nta nubwo sinzi hari ukuntu abakorege bamwe mubanye mu ntago nigeze nekeza ko ngiye nshura kuvuga ngo ngiye guteta Jessica ntago bya kuko nange numvaga guteta umukobwa dukinana turakinana yego akina ari umugore wanjye ngiye kumutereta ese ubundi ubu anyanze mutereza ariko wigeze ubite oya nge hari ukuntu wibaza ibintu ushobora ati ngiye guteta guteta ntago sone kwemerwa mutereza kanya kubera comment z'abantu cyangwa zaba n'igitutu abantu dufite abantu ngere byiri Jessica mwae Ni muberanye se uranereta se cyane ko ari no relationship yifitiye umuntu n'ibyose kuse n'ibimbira se bimeze gute njewe ni nacyo kintu kintangaza ngiye mfite boyfriend utari namuzi nicyo kintu kintangaza none nakumva abantu hanze rwose twabashyigikira mukundanye yes turabyemera ko babikunda dukundanye ariko ntago nashobora gukunda abantu babiri cyarimwe boyfriend aratekanye yatekana te kandi yirwa yumvise comment sabere kawire garanti ubwo amani yaje ntango bari kumama mahoro mugiye birirwa bashimangira rwose turifuza yuko we na Bahati mwakundana ntanga ibyo bintu bishoboka ishyire mu nkweto za boyfriend uyu nawe nyumvire ah ni kintu kigoye sabe ibi bintu nigeze kubikubwiraho umbaza ku kibazo cya Sandra twakunanaga nabwira ati please reka duhagarike gukomeza kuvuga uramukoga cyane kuko bishobora kumubuza cyangwa se bikamutandukanya n'umuhungu washobora kuba wakundana rero ni bimwe ko urumva niba afite boyfriend we akaba buri munsi urumva even ubwo muzi nabanzi ariko hazamaga question mark bate ko ibi bintu ikiza rero kiruta ibindi nuko twabihagarika abantu bakomeze kumva ko urabihagarika mute kandi muba muri kumwe ntungu ubu murazanye bumva kuri kwacu natwaye undi murebana guhanagura ndababeshye kandi ntacyo bitwaye no kubeshya nigeze kumva ngo kubeshya ngo nta kintu bitwaye ngo mu gihe ubikoze ngo mu buryo bwiza bitwaye kuba mbabeshye nta kintu bitwaye batubeshye nese Jessica akabazo k'amatsiko Bahati gutunguye nk'ejo mu gitondo mwahurira kuri office akakubwira ati nge ndumva rubigenda biza ndumva rugenda runzamuka ruzamuka ariko ruza kunsenyera urwo nubaze neze mwarasezeranye rege turufi kurame nango yego turasabariza abafana bambaya ndi ariko uri kuvugira abantu benshi nwango this time nago byakunda keretse nara breaking up nyine nkavuga ati ubiturufu ntiyakurame ine ari ibyo ngibyo naba ntaho naba mpagarariye nta cyaba kigenda ntago byakunda kugize cyawe se wowe ntago wigeze utekereza kuvuga utari kubundi Bahati ko dukenana ari makaca ari umugabo wundi dukundanye byaba bimeze bite ntago wigeze utekereza kuki se ntatekereza n'abandi bandi dukinana ko atari we muhungu wenyine dukinana so Bahati ni mubi ariko n'abandi dukinana ntago ari babi harimo wange ndimo ndavuga umugabo wawe wapi ntago ibyo noneho nkanje nk'icyo gitekerezo ntago nakigira ntago nakigira cyangwa ushingiye ku gatekerezo nabonye ShaddyBoo yazamuye ejo bundi akahe akahe gatekerezo sabe mu myumvire y'abakobwa ngo uko mutekereza abasore nka Bahati abasore nka Bahati baba bameze bate ngo abasore ngo b'inzobe ngo abasore b'inzobe bameze gute ba bya bintu Shaddy yareka ngo ngize ukuri uzabitekerezaho kangahe kuko ofete sinzi impamvu abantu bategereza ko abasore b'inzobe baba bari anisirias somehow ariko ubu anisirias iva ku muntu ku giti kiwe kuko umusore w'inzobe ava amaraso ntabwo umuntu aba anisirias man amaraso yawe je pense ko ari nk'ayanjye umutima imitekerereze ni itandukana ariko nese nta abasore b'ibikara tuzi my friend bimbwa ntabwo urajya muri sosiyete n'umusore w'ibikara ndapfuye w'igikara ngo akudisa akugire impamvu ahise abadefanda ni uko boyfriend ari igikara kandi nanjye ndamuzi ndetse ndakubeshye boyfriend wanjye ni igikara njyewe biterwa menya biterwa n'icyo umuntu akunda cyangwa se biterwa n'umuntu wigeze kumudisappointing wasanga Shaddy yari yabaye disappointed n'abantu b'inzobe benshi akahita avuga ati abantu b'inzobe nta diri babamo numve nyine mu bitekerezo byawe Jessica kuki iyo myumvire mu bakobwa ibamo hari ubwo yabeshye ntango byabura bibamo ntango byabura kubera iki icyo kintu muri analyse yawe ku giti cyawe nka Jessica
wumva biterwa n'iki kuki abakobwa bamwe kuko ntago ari bose bumva ko ngo umusore w'inzobe ngo abatari serie nkuko Bahati bivuze cyangwa se abadashobotse ngo abarimbwa niko ShaddyBoo njya mbyumva ntago ariko ntago abantu arimbwa mu byukuri nanone wenda ni cyakinyarwanda kiba kimeze ukuntu ariko kuba anserious ntekereza ko ibyo bintu biravugwa nanjye ndabyumva gusa ngiye nigeze guteretswa n'umuhungu w'inzobe rimwe kandi ntago nigeze mbona nanjye ntago nigeze kudisappointing se nyine twatandukanye nibyo nangiye kuvuga nibyo nayo twatandukanye nyine kuko yavuye mu gihugu kimwe akajya mu kindi bikaba ngombwa ko tudakomezanya a distance byaranze uri kumva ariko buri hari impa nta bushakashatsi ibyo bintu ndabikoraho ariko byanze bikunze reka tubukorere kuri Bahati ko nzi kuri serious ba uranabizi cyane sambe cyane cyane bigeze mu bintu by'urukundo uransi nago ngenzi kwishye Sandra waramuhemuka yewe na Sandra muhemukira ya nakubeshyeraga kandi ntacyo bitwaye icyo kibazo ibintu byo kubeshya cyane urabyiharaje kandi ntabwo ari byiza ukuntu ni niyo uvaje wasangana n'akantu kagezweho ko kubeshyira umuntu gusa mu rukundo urakundana byabahira mukabana bitabahira umuntu ajya gufata icyemezo cyo kurongora no kuba kageze mu rugo yarakundanye n'abakobwa umubare runaka cyangwa se n'umukobwa yarakundanye n'abahungu umubare runaka so umukobwa ashobora kuba ari igikara akabana n'umusore w'inzobe umusore ashobora kuba ari inzobe akabana n'umukobwa w'inzobe biterwa na relationship burimo iyariyo kandi njye ntabwo nshobora gukunda umuntu ngo nuko ari inzobe nese ubwo navuga ngo abasore b'inzobe ntabwo bari serious hanyuma ubwo abakobwa b'inzobe bo ubwo haraza koza akantu k'inzobe hanyuma abakobwa b'inzobe none ko twumvisha abahungu b'inzobe ko nta bakobwa b'inzobe baravugwa abakobwa b'inzobe bari serious nta kibazo bafite cyane no washyira habi bikarabo bikaba ibindi bindi Bahati reka twikomereze ukundira iki kihariye Jessica mukundira imitekerereze ya n'umuntu aratekereza mbe afite imitekerereze myiza kandi itasubiza umuntu inyuma ahubwo yavansa iyi imbere ni wa muntu ntacika intege ahadashoboka arakubwira ati birashoboka hari njye abwira ati ariko ujya wibuka ko uri umugabo aha niki cyakunanira do it kandi ukabikora Jesse nta muntu ugeza guca intege mu buzima bwawe by'umwihariko umukobwa yinjiye muri sinema urumva amagambo aba menshi ibyo ngibyo bivugwa hanze ngaho aryamana na Bahati barakundana n'iki nkeka kwenda no mu bantu bawe ba hafi bo bikeka bakabaza ko ubundi bimeze gute nta muntu waguciye intege ku giti cyawe barahari benshi ntabwo bareka kubikubwira cyane cyane mu kintu winjiyemo bwa mbere urabona ngiye ni ubwa mbere nari ngiye mu bintu bya sinema nubwo nari ngiye kwisanga imbere ya public nini nari nsanzwe menyereye urumva rero no mu bashuti babe hari abakubwira ati ariko kuki urumva binuma no kuguteza abantu biri kugukuririra abantu birirwa bakuvuga hano hanze bimeze gutya na gutya ukumva iyo rero abantu batangiye kukuvuga cyane ubundi bakuvuga kuri kote negative niyo hantu ubugiye kurekana yuko uri umunyembaraga ntabwo njye waza ngo umbwire ngo njye na Bahati turakundana ngo bite binci intege ngo binyumvishe yuko ngomba gusubira inyuma cyangwa se ikintu natangiye ngomba kugihagarika no ntabwo njye ari uko nteye ahubwo nkora ibishoboka byose bya bintu ahubwo nkabikora neza cyane ku buryo n'ababandi bandi barimo baramvuga mu buryo nzababera isomo ryiza bakajya bavuga ati nyamara na runaka nuko byagenze ariko finally byatanze uno musaruro wowe ni icyo appreciating cyangwa se ni icyo ukunda cyihariye kuri Bahati mu mikinire ye ku ntatekereza muri business n'ibindi byose mu buzima busanzwe njyewe ikintu mukundi ankunda ni umuntu ugirwa inama akumva kandi wamugirira inama yamara kuyumva neza ibyo umubwiye gukora eba akabikora kandi akabikora mu buryo bwiza akabikora ubona bikunze abishyizemo imbaraga mbese ameze nk'umuntu ubuze icyo ashaka yego nta kintu Jessica yigeze akora ngo kigutungure ba kinungure gute ntabwo mbize uburyo cyagutunguyemo bo hari igihe umuntu atungurwa no kuba wenda ugirira umuntu icyizere wazi ko ari umuntu uri sibaza akura nk'akantu kabuka batse nawe yabikora cyangwa se ukaba uzi ko umuntu akagutungura mu buryo bwa surprise isanzwe so ntacyo yari yankorera nta kintu yankorera ngo kinungure nese mbona turi kumwe duhurira mu kazi bikaba nta surprise kuri anniversaire niba yanga koherereza shokora uzi ikibazo nagize sambe uzi ko kibi bibyo ariko nakamubona ndetse abantu bose si bakunda kuba mwamya ntagaragira anniversaire wapi nuvuga ngo twamenyanye yarayigize umva ikintu gitangaje nagize anniversaire Jessica twamenyanye umunsi ubanziriza anniversaire habye niko byagenze twahere 21 siko 11 nibwo twahere kuri 7 11 ndetse kwa 11 nibwo nafite anniversaire nuvuga ngo twari tutaramenyana nta nubwo reka tubitegereze ejo bundi none surprise zamuyuza yimukorera
surprise. I'm going to surprise. Umbariza Jessica ibibazo bibiri gusa kuko birenze bya bibaye byinshi. Jessica papa wawe kandi abati ni ikigome ntabwo umukobwa yavuga izina rya se. Icya kabiri nagerageza rivuga oya n'icyo gice kirakora ndi ibintu bya famiye. Icya kabiri icya kabiri bamise nyibura. I'm going to go to the house. Namubwira ngo azabanze atekereze kuri ako kabazo agusa siwe wenyine ni jene niko bakubwira byumva ariko ntekereza ko ntabwo ubwa buba mu hejuru ko umuntu ari umuntu oya kubaje ati nyuma yuko iyo myumvire nyine abantu bayifite imyumvire irahari ntagavuze ko ariko giye ko bimeze turakuzura umuntu umugabo ko nakoreza project ari umuntu w'umugabo ntabwo nta yindi mwumvire na nindi mitekereze ntekereza ku cyo kibazo kuko nta muntu nzi nyine w'inzobe wabayimbwa ako nemera ko umuntu ashobora ku disappointing undi yaba ari inzobe y'abigikara ariko ntabwo ubwa buva ubwa buba ariko hari umuntu ubwa buba ntabwo uva vuba ubwa ntabwo uva ku muntu ku ruhu rw'umuntu kwa ya rero nangira byakire gutyo icya kabiri Jessica okay Bahati nkuko tubize ubu ngubu ase kuri muri nyeganyiza kagwa muri azunguza magara umugani wa Jessica Jessica ni makuru ashaka kwa agiye kubaza ikibazo I'm going to go to the house. Ndateganya kujya muri relationship igihe Imana izanzanira uwinkwiriye kuko nge nifuza ko urukundo nzajyamo ruzaba urwanyuma kuri nge urukundo nzongera gusubiramo umaze gukundana n'abangahe mpite ninjira mu kibazo cyaje nase gukundana n'abakobwa si babirira sibuze babiri aba bishoboka n'abakobwa babiri ari mudije mwakunda nyine ari muri abo babiri ntago bishoboka n'ukuri ari muri abo baramuzi nta busimbize sha Jessica nzamugurira ikintu dije cyuzo Dije cyuse n'ase simwihakana twarakundanye cyose twamaye imyaka 3 reka 3 na Sandra twamaye itandatu haruko naramba mu rukundo na musore Bahati haruko nari mu serious ya ngiye mu rukundo mbonje bakuba an serious mu bindi bintu bimwe cyangwa ibindi ariko nageze you know why sabe biragoye kuba umuntu ashobora kuza mu buzima bwawe
warangiza ukababaza umutima we ukamukinisha ukamubabaza impamvu ngiye ndi mu rukundo nanatinda no kujya even nubwo ninda ndutindamo ninda no kurujyamo kuko njya kurujyamo nabanje gutekereza so rero kwifuza kwanjye nifuza ko nzongera kujya mu rukundo arugo rwanyu ndenye nababiri gusa ya kandi ngemba ni feri yabo mpababanazwe se ni babirira tekereza umbwiye ni barundi babo mu nkuru twandika gakera muri za 2012 ari umufite ni sisanda saka turi kumwe nibyo yakabisa muri 2012 ni sisanda gatari kumwe za Sandra tujyana hano hose nibwo ariko zuko uyu mugabo yabanye na Sandra mu nzu kuburiri ya nako umugabo no Sandra kubesa be twarakundanye nge na Sandra mugiye no gukora ubu ubuko bwo ndabyabye ko bwakozwe fata marembo ndabirapfa ariko ntabwo ahubwo mureke masubize cyacyo je skamba jeje cyo kuruni yumva ngo umusare ruho nta girlfriend eh iki kiwo hejuru nakundi nuguvuga ngo ngiyewe ndu umuntu uzi kuba mu buzima bwose nta pressure ndiho yo kujya mu rukundo cyane cyane ko ndi busy cyane muri projet ya cinema n'umuziki mfite music label ndi mfite ndi gutegwa ko mfite studio audio production video production mfite abahanzi nasinyishije nzansa mu mwaka wa 2020 so rero hari ibintu byinshi cyane bimugije biri gutuma nabona umwanya wo kuba natekereza kujya mu rukundo n'ubwo utekereza umukobwa se ntabwo byabura gute ari ngihura n'umukobwa uri gutuma nkubariza kandi wakagombye kubyibaza umva nabaje ikibazo kimwe ubwo gifite sub question nyinshi gifite za sub question n'ubwo ngo ntabwo byabura iyo utekereje umukobwa ubigenzo ntabwo mbitekerezaho cyane n'ubwo hari umutekereza umukobwa iyo mubonye hajye bara umukobwa Nye ndumva ko ari ukwihamahoro. None se sabe ubu ngubu na tuvuge nk'ubu ngubu turi muri interview. Ubu ngubu nkubwiye ngo ndi gutekereza umukobwa. Oya oya no. Nyuma ya interview rero mbafite ibindi ndi kwandika script. Ejo tuzakina n'urugendo ndi kwandika script. Nageze cyo kuruhuka mu mutwe. Mba ndi kuri filime iki kibazo ngengira. Free time yanjye muri filime cyangwa umuziki constant muri. Regale ba filime akanarira. Nibyo? Abizi gute? Abiza abantu mufitanye ibanga mufitanye abiza ko ngendebera filime mu nzu twigeze kaje mvuge ni abantu bavuga ho reka mvuge ari musuye mu rugo twagiye twa tugiye gukina ari musuye mu rugo aho n'umundi aho baba bari niho n'umundi dukinira akenshi twagiye ari kwakinira no kwa musura oya ndatwagiye tugiye gukina hari kwa kandi icyo gihe mu gitondo ngenda nzindutse nagezeyo nka sambiri none wowe hari ukuntu ngo yari yabyutse saa 12 kuko ibaze umuntu twasanze nasanze arimo arareba filime nazindutse none nsanga ari kurira ari igihinde nango ni oya nasanze mu cyumba ari kurira ariko se bora ni filime yakurizaga cyangwa ni yari arareba filime asanga buri ya barushe gukora ikintu cyumba cyangwa mu cyumba eh avuze ko nsanze mu cyumba igisubizo cyane nakinjiyemo urumva harimo amashini arimo arareba filime aha na hantu nundi natwe duhindurira imyenda nuko icyo gihe ariho yari yarebe filime nabandi bakobwa nyine twese niho tuba turi usanga arimo arare nsanga icyo cyuma nicyo yagiyemo muri changing room y'abakobwa arimo arareba filime arimo aranarira ariko utaduhaye n'ubuzima bwawe kwa rugagi wararize utubeshye amarira y'ibinyoma sabe ibinyoma kwa rugagi tubereke ntabwo mashaka ntabwo tubigarukaho nyine navuga amarira yawe tuvuga amarira ya filime yasanze ufite nje ndi ndi ndu umuntu ugiye emotion cyane kandi nkunda kubabazwa n'ikintu ndeba filime nkaraba muri side ziri technique nanone nkajya no muri side ziri fanatism so iyo haje scene ni emotion ma kwihangana ari n'ukuntu kwihangana bikunanira emotions zikaba nyinshi cyane amara none hari ikindi umva kiri kuniga kagira ikiniga nta kiniga kikamfata nyine filime just filime harimo nka scene ibayeho iri emotionnel cyane amara akaza ubundi nge ngunda kora filime ndi ngenye mu cyumba cyanjye nka mfite machine mu cyumba itaje hafa none ibaze kicyo giye yirebeye muri changing room y'abakobwa ko ari wa hare ari machine umubone emotions sha tuba turamu oya ahubwo nago nari nzi ko numvaga turi buze ducerewe batari buzinduke kandi umva filime ndi kureba cyane cyane bihinde abahinde bagira ukuntu bagira noza love story ziri man ziri tough cyane cyangwa emotion scenes ziri tough cyane nta umuntu rero utabasha ugira amarira hafi cyangwa se emoso cyane hafi biragora kwihangana so ndarira nabonye akantu ngo umusore ngo urafima akarira ngo yatega n'urugore ubwo barunzanire ndukubiteho ngende na yindi gahunda mfite Jessica ureba hano neza ndabona urimo ararangara arimo araguhamagara ko nari ahubwo nari ndimo ndakana ku ruhande oya mureke mbumuretse uri mu kazi Jessica wigeze uba disappointed cyangwa se wigeze umusore yigeze aguhemukira mu rukundo tubwire n'ukuntu wabyitwayemo n'uko wabikemuye ibyo bintu rwose byambayeho nanabivuzeho byaranarangiye se warabimbwiye ko ntabyo nzi
amazi mister data abanye tubwiye uko amazi mister data byambayeho byakubaye yego uri mukuru gutya se oya ne nikaga nari ndangije kwa gatatu se kwa be umusura baguteye ndo yancinyuma yagukinyuma ni nayo mpamvu bimbaje wasangiye ntago mbizi warayirebyereka ntago mbizi byambayeho arancitinga ancitinga ku mushuti wanje ndangije ndabimenya nyuma maze kumenya narababaye narababaye ku rwego rw'uko kurya binanira nabitekereza umujinyu kanyica nkumva nta kintu kimwe nshaka ubundi njya mu buriri ndanira agenda karanyica gusa nyine debade bigenda bishira ikibazo cya nyuma ndakibaza makaca Bahati Jean Baptiste habiyamere habiyaremye Jean Baptiste habiyambere ariko habiyaremye na habiyane uno magaya habiyamere tene ngo ye uno habiyamere nago yavuga kara nabakara ye ariko sha Bahati ndabizi neza ko Safi akiri mu Rwanda yari inshuti yawe umukumbuye hiki ah Safi yari umuhungu w'inshuti yanjye cyane ariko nakumburaga ibiganiro by'Imana nanagukumbuye ese bundi ari umuntu Platine ndukunda kuganira abaza ko nkaburi yaza kuba nka group ya Bahati na Platine na Safi iyo ntago ishoboka ntago bishoboka ariko urumva impamvu babahuje abantu gusa Safi ndamukumbura ndamukumbura cyane cyane wa muntu Imana agira story ariko ari kwicupa umuhungu wanjye kwicupa agira story nziza cyane ariko wowe se uroroshye nanjye ntago noroshye nase ngendeshyize nanjye ntago noroshye ryo ryabaye ryinshi ari uburyo amagambo umwe abadasohoka atudu dimanga none nza bari muri mu muri Bahati gusa ya ariko hari ibihe mu nabakumbuye hari ibihe mu nabakumbuye kuba ndi kumwe n'izo nshuti zanjye like none nkabo ngabo bumwe basafi baragiye bakamishi n'abantu dukumbura kukabona nta yindi choice nyine hari okay ya reka nshimire Jessica Umutoni byari ntago ndi mutesi byari ndi ntago ndivuze ariko ni sawa ni soso soranje ndiyari kumwe na makacha umugabo we nashaka zande mbere kuko akantu ka Jessica aba yarasanze muri script kakamuremera urushatse wandemera ntago menze reka na biswi byakuraho mutesi ryanjye mutesi se kuko mutesi gusa byakuraho mutesi wa papa na mama na soranje kwa pasiteri nanjye makacha ntago bikuraho habiyambe Bahati mwakoze cyane kandi mbona chance nimero y'abantu bakeneye kujya muri iyo projet n'izo projet nshyashya abantu bafite yanditse hano ku kiganiro Bahati wakoze cyane ewa nakoze cyane sabe kutwakira reka nago nasize nashimiye Isimbi ndetse nawe sabe kandi by the way kuva kera udufasha uduha support ubikomeze atari nakutwenyine n'abandi bose bari muri showbiz ya thank you Jessica bonne chance mu buzima buri imbere kandi bari wambaye neza urakoze cyane kandi namwe mwakoze kutwakira twishimiye yuko tuzagaruka amina uzagaruka uri kumwe na wa mukobwa wundi nawe w'inshuti yanjye umukobwa w'inshuti yawe utekereje njokse nta wundi okay tuzagaruka urakoze cyane ya